Shalom shalom, amahoro y'Imana bane namwe. Iyi ni Muhoza TV nk'isanzwe, muhawe ikaze mu kanya ko kumva waramutse. Shalom shalom shalom, Yesu nashimwe cyane. Umwami w'amahoro nakomeze yime mu mutima wawe, aguhe ku mahoro atanga. Uyu ni Muhoza Olivier, ni muri gahunda ya waramutse tugezweho buri gihe buri gitondo hano kuri Muhoza TV. Uyu munsi hari amagambo meza Imana yatugeneye tugiye gusoma, ari mu rwandiko Paulo yandikiye Abaroma ni ibice 8:31. Aravuga ngo ubwo bimeze bityo tuvuga iki? Ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, mubisha wacu ninde? Amen. Imana irimo irakubaza ngo niba iri mu ruhande rwawe, mbese umubisha wawe ninde? Hari igihe tuba mu buzima bw'ubwoba, ariko we wakiriye Kristo, ndagira ngo ngire ngo wakiriye Kristo urangije wakira Mwuka Wera. Vuga Mwuka Wera yaraje atura muri wowe. Bene data mwibuke yuko Mwuka Wera ari Imana. No kuvuga ngo wowe uri Imana igenda. Muri we harimo Imana, uru rusengero rw'Imana. Niko Paulo yavuze ngo turi insengero z'Umwuka. Rero nukwiye kugira ubwoba, kuko ikigutera kiba gitera urusengero, kandi ugutera urusengero rw'Imana, Imana nitsindwa urugamba. Yakubajije ngo ko ndi mu ruhande rwawe, mubisha wawe ninde? Niki kiguteye ubwoba? Niba Imana yavuze ngo isi be isi kabaho, Imana yavuze ngo umucyo ube umucyo ukabaho, kavuga ngo habe ibiva bibiri, kimwe gitwara amanywa ikindi gitwara ijoro, isigaye ituye muri wowe, niki kiguteye ubwoba? Amen. Wigira ubwoba, witinyishwa n'ibihe, ibihe birarangira. Ubwo Uwiteka ari mu ruhande rwawe, mbese umunsi wawe yabande? Nawe icyo kibazo cyibaze, urahita ubona igisubizo. Urasanga ko nta n'umwe wahangariza iryo zina, ni umuremyi wa byose. Amen. Ubwo Uwiteka ari mu ruhande rwawe, mbese umubisha wawe ninde? Niki kigutera ubwoba? Ufite ubushobozi bwo gufata umusozi akawimura akawushyira ahandi utabimenye kuri kwimuka uwo musozi. Atuye muri wowe, uri inzu ye. Niki kiguteye ubwoba? Ko Imana iri mu ruhande rwawe. Amen. Reka dusome mu rwandiko Paulo yandikiye Abaroma, nanone no tukiri ku 8:32. Avuga ngo mbese ubwo itimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese, izabura ite kumuduhana n'ibindi byose? Abantu tujya tuba mu buzima bwo kwibaza kuko tuzabaho, ugasanga tudasinziriye ngo bamwe bari ibyo bagezeho, ngo abandi bari ibyo bagezeho, ngo ngiye sindabigeraho. Ariko ndagira mbwire ngo ni ugira kwizera, Imana yemeye kuguha umwana wayo, ntabwo yakwima ku migisha yayo. Reka mbabwize ukuri, icyo mpamye nashidikanya, sinzi ko hari umubyeyi watanga umwana we ngo apfa apfira abantu. Wenda sometime yari umugeni, umubyeyi bashaka kumuguhereza ariko ari umugeni, nawe wamutanga ngo afunge ku bwawe, wari ugiye gufunga ngo reka nanga umwana wanjye afunge ku bwa Muhoza. Ariko Imana yo kubera ukuntu igukunda, kubera ukuntu igufitiye urukundo rudasanzwe, yemeye itanga umwana wayo, arabambwa ku musaraba, ashinyagurirwa ari umwana wayo, kugira ngo njye nawe tubone ubugingo. Urumva Imana yakoze ibyo, yananirwa kwishyura minerivare z'abana bawe? Urumva Imana yakoze ibyo, yananirwa kukwishyura minerivare nawe ukiga? Urumva Imana yakoze ibyo, yananirwa kuguhuza n'umufasha yakugeneye? Urumva Imana yakoze ibyo ngibyo, yananirwa gukiza indwara ufite? Imana ishobora byose. Iyo Mana ngiri mu ruhande rwawe, mbese umubisha wawe azava he? Uwiteka ni umutunzi wa byose, arakwibwiriye ngo ubwo yaguhaye umwana wayo, mbese izaburute kumiguhana n'ibindi byose, ibindi migisha yose izayigusakazaho. Gusa ikintu cya mbere cyo kumenya, menya niba ufite uwo mwana. Ariko niba ufite uwo mwana ahari hose ari magnet, niwe muremyi w'ibiriho ku isi, arabyatractor. Icyubahiro aracyatractor, ubuzima buzira inengera bwa tractor, ubwengera bwa tractor, n'ubushobozi bw'ibifatikara bwa tractor. Rero Imana irakubajije ngo ubwire mu ruhande rwawe, mbese umubisha wawe yava he? Ndongera kubwira ngo nimba naraguhaye umwana wanjye, ikibazo ufite nukibona nakemura, nakibasha kunanira Imana. Icyo kibazo cyawe cyakemuka wizereye muri iri jambo ukarisengeramo. Ni ijambo rikomeye, ukabwira Imana ko wampaye umwana wawe, ese data wanyima iki? Ukayisaba kandi kugira neza. Amen. Imana ishimwe cyane. Ndashaka wumve iki kintu, Imana iri mu ruhande rwawe. Wikomeza gutinya, wikomeza kugira ubwoba, komeza kwibaza ibintu byinshi. Baranyanga, barandoga, ninde ukuroga? Ukuroga naho yaroga gutura urusengero rw'Imana. Mwibuke Kristo yabwiye Sawuli, wahindutse Sawuli na Paulo ni kimwe, nuko gusa ari indimi zitandukanye. Ariko bwo yari ari kugenda agiye kurenganya itorero, barahuye, Yesu Kristo aramubonekera. Arangije Kristo hari ijambo yabwiye Sawuli rikomeye cyane. Yaramubwiye ngo Sawuli, Sawuli,
ndenganyiriza iki? Amen. Nyamara mwibuke bene data, umuntu bita Kristo Mesiya wacu yari yarapfuye, yarangije, yarazutse, yarasubiye mu ijuru. Ariko kubera iki yabwiraga Paulo ngo ndenganyiriza iki? Nuko Paulo yasenyaga insengero z'Imana. Insengero sizira zubakishije amatafari, insengero ni imibiri y'abera, ni imibiri y'abemereye kwakira Kristo. Rero iyo yicaga bariya, iyo bije wa Stefano bapfaga, Kristo yabonaga ko insengero ze ziri gupfa, yabonaga ko ari bari kugirira nabi. Amen. Impamvu Yesu yakubwiye ngo nukihorere, guhora no kw'Imana. Ariko uyu munsi ijambo ryo kwibazaho ndashaka kuryibazeho cyane. Ubwira Imana iri mu ruhande rwawe, umubisha wawe ninde uri gutinya kandi Imana iri mu ruhande rwawe. Amen. Imana iguhe umugisha cyane, Imana ihimbazwe kubw'uyu munsi. Komeza ugubwe neza, komeze ubuhabwe umugisha. Imana irakubwiye ngo ubwire mu ruhande rwawe, umubisha wazava he? Kandi niba yaraguhaye umwana wayo, ibyo ubona ushaka byaruta ko yaguhaye umwana wayo, nibi iraza bikore, irabishoboye. Amen. Imana ishimwe cyane. Igitare gikomeye papa, ndagushimira ko duhaye amagambo akomeye, wakoze kubw'imbaraga zawe, ariko duhe kuyumva no kuyumvira, kandi ahindura imitima ya benshi. Kandi data, uyumva wese naze gusigara uko yari ameze, urwaye yakire gukira, ufite kwiheba abone imbaraga z'Imana. Ndamusengera wese mu izina rya Yesu Kristo, komeza ubuzima bwacu. Amen. Shalom shalom, nahejo mu gitondo, gubwa neza. Amen.